Tubahaye ikaze nanone, twishimiye kandi kuba muje kugira ngo dukomeze twumve iyo nkuru yacu yitwa Isimbi. Iki ni igice cya 10 cyayo. Ushize rero nasoje mbabaza icyo mwe mwakora muramutse mu bayangelike wabwirwaga ko atakagombye kubana na Gasirabo ngo kuko umugore we yishwe na mwene wabo. Nanone nkanababaza icyo mwakora mu kimbo cya Isimbi wabwirwaga ko atagomba kuzana utari umujije mubajije. Ngaho niba mutarabyibutse kunsubiza muri comment muze kumbwirira hano icyo mwakora. Noneho mbere yuko dukomeza, niba ari bwo cyagera ukaba utarakora subscribe, muvandimwe niyo nkunga ikomeye twifuza kuba dutera. Ngaho rero bikore kuko nta kiguzi bisaba. Hanyuma niba umaze kubikora, reka twumva inkuru. Buriya kenshi amahitamo muri rusange aragora. Iyo tugiye mu iduka tumara umwanya utari muto tugereranya amafaranga yacu n'ibicuruzwa tuba tugiye guhaha. Ariko noneho amahitamo ajyanye n'uwo muzabana agora kurushaho. Noneho iyo hari uwashimye hakazamo imbogamizi igamije kubatandukanya, ubura icyo ufata n'icyo ureka. Angelique ntiyari afite imyaka yagatumye yiheba ko atazabona umusore umukunda. Gusa nanone mu bo yari yaraganiriye nabo, yaba abasore ndetse n'abagabo bari baratandukanye n'abagore, ntawe yari yarabonye wamurutira Gasirabo. Kandi na mukuru we ntiyashidikanyaga ko ari umugabo w'imfura. Ikibazo cyari gihari nuko mukuru we ari we wari barivuganye umugore w'uwo mugabo, uwo mukuru akaba yarakekaga ko uwo mugabo ashaka kwihorera. Angelique nawe rwose yaguye no guhitamo gusanga umugabo yarasigaye akunda cyangwa kutamusanga kubera ibyo mukuru we yakoze. Kandi nanone ntiyari gutinyuka ngo abaze Gasirabo nibaza uwivuganye umugore we, kuko noneho yari kuba agiye gusa n'uwishinja icyaha cyangwa se akaba yanatuma atangira kubitekerezaho. Uwo mukobwa rero yarushijeho guhangayika. Ubu kandi ntabwo ari waruhangayitse gusa kuko na Isimbi byari uko, ariko we akaba yarabuzwaga gukururana n'abasore batajyanye ngo kuko atagomba gushakana n'umusore udashinga ngo kandi hari abashinga bazamukenera. Kandi uko umunsi washiraga niko ubushuti bwe na Rukundo bwarushagaho gukura. Yari umusore umwitaho mu gitondo cya kare mbere yo kugira ikindi akora, akabanza kumuhamagara akamubaza uko yaraye n'uko yaramutse. Nuko umukobwa akamubwira uko ameze, gusa muri iyo minsi uwo mwana yasaga n'umuhisha ibiri ku mutima. Mu by'ukuri nubwo yageragezaga wisha ko ahangayitse, yabaga ahangayikishijwe n'ibyo ababyeyi be bamusabaga. Rimwe nibwo yabaye nko biganirizaho umukunzi we, nuko aramubaza ati se ruko biramutse bibaye ngombwa ko jye nawe dutandukana wabyakira ute? Undi ati dutandukane se dupfa iki kandi si? Ati none se abari ikosa nakoze? Undi ati rwose ntaryo, nuko mana nifuza kumenya uko wabyitwaramo. Nuko umusore aratekereza yumva noneho abonye uko yakwitwara, maze aramubwira ati si, reka niko ibijyanye n'imitoma y'abasore nkubwize ukuri rwose kuvanyira kuri we jye nawe tukaba inshuti, umutima wawe ukawunyerekezaho watumye ndemara ku buryo ntaba nifuza icyatuma jye nawe dushwana. Hari ibyo wamaze kumenyereza ntaba nifuza kubura. Wabaye inshuti ntega amatwi nkakubwira ibimpangayikishije n'ibyanshimishije, kandi muri ibyo bihe byose tuba turi kumwe. Iyo mbabaye nawe urababara, nawe kwishima nawe ukishima. Rero niba wifuza kumenya uko namera uramutse ugiye, menya ko naba mpombye umuntu ukomeye mu buzima bwanjye. Najya mpora ntekereza ku cyatumye nkubura, byashoboka nkakigendera kure ubuziraherezo, kubera ko ndagukunda rwose si? Rukundo aramubajije ati ariko se hari igihe ujya utekereza ko jye nawe twashwana? Nuko Isimbi aramubwira ati rwose ruko nanjye sinifuza icyadutandukanye, ariko nanone ngira ngo uzi neza ko mu buzima nta kidashoboka, wenda ejo cyangwa ejo bundi gishobora kuboneka bikaba ngombwa kujya nawe dutandukana, atari uko tutakundanaga ahubwo ari uko nyine bibaye ngombwa. Nuko Rukundo aramubaza ati none sisi kuko ninde wundi utari twe wadutandukanye? Ati se ntiwigeze kunsezeranya ko tuzarwanirira umubano wacu uko bishoboka, ntidutume hari utujya hagati kuko yaba yifuza kudutanya? Isimbi ati rwose nibyo ruko. Undi ati none se niba ari byo kuki bumva ko jye nawe twatandukana koko isi? Ati se ubona koko ntagukunda ku buryo wandika ugasanga abandi? Ati niki ntakora
ngo byibone ntangire nkige aho kuzansigisi nuko simara mugira ati rwose tuza nshuti yanjye ntaho nenda kujya kandi nifuza kugumana nawe ariko nanone ruko uzi neza ko mu buzima atari ko buri gihe ibintu bigenda nkuko twabyifuzaga ati rwose genewe turakundana ariko se nk'ubu ababyeyi bawe banyanze wabigenza ute ese ababyeyi banjye bo bibaye bityo byagenda bite nuko urukundo ramubwira ati bose sabantu isi nabwo twakwitwara nk'uko twakwitwara haramutse harundi ushaka kudutandukanya ariko isi baramubwira ati mbabarira wiyumvisha ibyo bintu ruko umubyeyi wawe abatandukanye n'undi wari we wese ni umuntu umwe muzahorana wabukiriwe cyangwa aramaze kuva mu rugo rwe ubuzabyara abana bawe bakazamukubaza ubuzagira ikibazo ukifuza ko yagufasha rero gutekereza ko kubaho utumvikana n'ababyeyi bawe byabari ibintu bisanzwe rwose twaba twibeshye rukundo koko yaramwumvise ariko nanone aramubwira ati ndabyumva koko n'abantu b'ingenzi kuri twe ariko se mu gihe batifuza umubano wacu ese tuzawuhagarika kubera bo cyangwa tukawukomeza bakazakora icyo bashaka nuko isimba aramubwira ati rwose kugeza ubu sinzi icyo nakora ruko ndagukunda pe ariko nanone n'ababyeyi wanjye sinifuza kubababaza kuko nabo ndabakunda n'abantu b'ingenzi kuri iki iso mwana yarababaye ubwo kandi hagati aho uko baganiraga ibyo niko na Angelique ndetse na Gasirabo nabo bagendaga barushaho gutegura neza gahunda yabo byasaga n'ibyarangiye igisigaye ari ukubishyira mu bikorwa habura iminsi mike ngo babane nk'umugore n'umugabo Gasirabo na Angelique baganiriye ku kijyanye n'uburere bw'abo bantu uwo mugabo yari yarasigiye n'umugore we wari umaze iminsi apfuye Gasirabo yaramubwiye ati nshuti rero sinifuza kugushyiraho igihango ngo ngusabe kuzankundira abana nk'uko uzakunda abawe ati nzi ko ibyo bitashoboka kuko nanjye agize unsaba gukunda abana be nk'abanjye abana bavuye mu maraso yanjye bidashobora gushoboka gusa byibura ngusabye kuzababera inshuti ukababera umuntu bishyikiraho ntuzatume bakubona nka mukase uzatume bakubona nk'umubyeyi wabo ushyira mu gaciro uzabahe ibishoboka ariko nanone ntuzicure ngo bashimishe uzabarere nk'uko warira abawe ubacyaye mu gihe batandukiriye gusa nanone ubahane kibyeyi Angelique amubwiye ko bitoroshye ko ariko azagerageza uko ashoboye akabitaho nkabi ati ariko nawe uzareke mbabere aho umubyeyi wabo atari ureke guhagarika ku mutima utekereza kuri aho kugira ngo bareberere mukase atabafata nabi ati ntuzangenzure kuri buri kamwe ngo nimpane umwana uzure umugara nk'intare ishotere w'abana ati ubagiye kuba abanjye nanjye mbabere umubyeyi wabo nyuma y'iminsi mike babanye nk'umugore n'umugabo biyemeza kuzabana akaramata ariko se muri ku munsi kuri udasabwa na Kongo umuyobozi wa koperative mushiki wa Rukundo yahozemo ko bamukura ku isi ariko umutego bari bateze ugashobuka n'undi utari we wa mugabo rero wari wariye za nyama nyuma y'iminsi mike yafashwe n'indwara ajya kwa muganga abaganga bagerageza kumuha imiti ngo ajye kuyinywera mu rugo ariko umugabo wo gutora agatege akomeza kuremba umugabo amusubiza kwa muganga none yahabwa ibitaro yararibwaga cyane ntacyo atamira agahora ataka ijoro n'amanywa kera kabaye nibwo batekereje kumujyana mu bavuzi ba Kinyarwanda basanga uwo mugabo yararuzwe ariko nanone bababwira ko aho bigeze bigoye ko yavurwa agakira burya ariko ngo umuntu ayoberwa umwe ibyaha muyishe ariko ntabwo ayoberwa umwe ibye n'uwo mugabo ugara ari mu marembera yashubije amaso inyuma atekereza aho yabararugewe aza kwibuka wa munsi yaryaga inyama yarasanze ku isahani ngo kandi icyo gihe yagiye no kuzishyura nyirazo amubwira ko atari ngombwa kubwa nawe azamusengerera ikindi gihe naho yarazikabutinda muhaye uwo mugabo rero yabikojeje bene wabo ababwira umwivuganye ariko ntabwo yaramuzi izina uretse kuba yarababwiye akabari yaziriyemo amaze gupfa rero bene we bagiye kuri ka kabari bariye Karungu bahageze bati turashaka Mucoma atubwira icyo yahuye umuntu wacu Mucoma ati ndarengana abo bantu ntaho mbazi abo bagabo basaga n'abariye amavubi
kubwo kubura umuntu wabo. Nyirako kabari rero yegereye umukozi we amusobanuza yitonze iby'abo bantu, kuko nawe yarazi neza ko bibaho. Umuntu akaba higa undi yarabuze ahamuhera, akaba yakwitabaza abacuruzi ibyo kurya cyangwa ibyo kunywa kugira ngo bamufashe kumwivugana. Mucuma rero yamubereye ifura, nuko aramubwira ati nibyo koko, mu minsi ishize umuntu yaransanze ansaba ko namufasha kwivuna umwanzi we. Mubwira ko ibyo bihabanye n'indangagaciro z'umuntu ukora akazi nk'akanjye, ariko ambwira ko iyo nta ruhare nzabigiramo ko azaza akabyikorera, ko rwose icyo nzakora ari ukuzotsa gusa. Nasibye kumenya uwo bari baziteze, ariko uwo mugabo we ndamuzi. Umukoresha we yamubajije uwo wari wamusabye kumufasha, undi kuko atifuzaga kuva ku kazi ke, avuga ko ari Claude ya nshuti ya rukundo. Nyirakabari rero kuko yifuzaga gukura igitutsi ku kabari ke, yabwiye bene umuntu uko ibintu byagenze, ndetse ababwira n'uwari wamutumye. Bene umuntu bahise biruka bajya kwa Claude. Iyo nkuru ariko na Claude yari yamugezeho abanza kubundira iwe, ariko yumvise ko baje kumashaka aca mu cyanzu aravudoka. Abo bantu bahageze basanga yandurutse, babajije ab'iwabo bababwira ko batazi aho yagiye. Nuko abo bagabo bayobora inka imwe mu zaraho batiye izakamirwa abana umwana wanyu yagize imfubyi. Ababyeyi ba Claude nibwo batumvaga uko umwana wabo yahindutse umurozi, ntibari kwitamika abo bagabo kuko babonaga barakaye. Bari bafite imihini n'ibibando bari bazanye ngo babikoreshe bihorera. None se Claude aremereye inka ijyanwe Bunyago, cyangwa aravuga uwamutumye basubizwe inka ye? Naho ubutaha, ariko niba utarakora subscribe, wibuke usige ubikoze kuko ari inkunga yawe. Mwakoze rero, jye mwari muri kumwe nitwa Dushimimana Samuel.